makuru uyandi mashya yasose masaha ya mugitondo avuga ko Rwanda Premier League yakiriye ibarwa yanditswe n'ikipe ya APR ifusaba ko umukino wa rafitanye n'ikipe ya polisi mu kimwe rwagati mbere yuko bakina na derby bakina derby n'ikipe ya Sport basaba ko wasubira kubera ko imikino imaze kuba abana myinshi ariko se normal roma APR ifite imikino myinshi imikino yayo imaze kwibana myinshi APR imaze gukina Jeunesse ingahe APR imaze gukina match zingahe sije gukina munane mune weekend niba nibeshye APR yakinye na Etincelles yego ikina na Gasogi ikina na Vizio ikina na Gorilla ikina na Muhazi ikina na Bugesera si match zirindwe yego ino weekend nibwo bakina match ya munane iyi weekend barakina match ya munane Match zirindwi abamaze gukina match nyinshi bamaze gukina 11 Police APR iyo barua ko kubara yanditse ku munsi wejo bayandikira Rwanda Premier League bavuga ko ngo bamaze kwiyumvikana na Police ko match yabo yagombaga kuba kwa gatatu yakwigizwe inyuma inyungu rusange kandi banashyiramo ingingo ivuga ngo mujya kudupangira ibirarane ntabwo mwatugishije inama kano na surumba atari ikibazo twega ariko kuba ngo journée ngo yegejwe imbere mu masaha kuze y'ijoro board ya league yateranye Rwanda Premier League board isuzuma ubusabe bwa APR ku nshuro ya kabiri APR yanditse isaba kumurebwa ko yanditse ibaruwa isaba yuko ikirarane cyane sport kitakinwa ahubwo hakurikizwa gahunda isanzwe ya champion cyo gihe n'ubuse bwa bwarakurikijwe rwose karakurikijwe habayemo na tombora habayemo na tombora ya chan bisa kurangira rwose reka tuvuge ngo busabe bwayo oya bwaremewe gemewe ariko se kubera ko witwa APR ufite ibikombe byinshi bya championa bikwemerera ko buri gihe ibyo uzajya wumva utishimiye uzajya wandika muri Rwanda Premier League ubasaba guhindura gahunda yabo bapanga kandi amategeko abemerera ko bagomba kwipanga ntawe bagishije inama ubundi se Rwanda Premier League ipanga kalendari n'ibirarane igisha inama ikipe ite mu gihe cyose byikora bigende ku mategeko oya none se ndamuga ni buri kipe bajya bayicaza ngo tuvuze vizio izajya yumva ko ibintu itabyishimiye ivuge ati ntabwo tubishaka none se akamaro ka Rwanda Premier League kaba arakaye none se Rwanda Premier League yabimaze iki ari aho ngaho amakipe yajya yicara agapanga amagahunda yayo nyine yose akicara hagati ya 15 none ikindi abafana ba APR ntibananyumve nabi APR yanditse mu ibaruwa ushyiramo ko bayipangiye ibirarane bitagende ku mategeko bayipangiye ibirarane batayigishije inama irangije ntiyasaba ko ikirarane gikurwaho ahubwo isaba ko hakurwaho match ya champion match ya juruna isanzwe kuko muri mu mibyizi batarimo gusa ngo bivugure nanone icyo tugarukaho ni kimwe hita imana match ya juruna yegejwe imbere kugira ngo akinwe ikirarane mu mategeko ya Rwanda Premier League ubwayo etiki kuri byamaze gufa already match yegejwe imbere kugira ngo akinwe ikirarane match ya juruna yari kuri zirindwi mu mategeko asanzwe yegejwe imbere ishyirwa mu mibyizi kugira ngo umunsi wa mfite match ya juruna mushakinwe ikirarane already ubanga tujye mu mategeko kudeta amategeko amateka batangiye gupfakira kare kubera ko icyari cyoroshye kurenza ibindi hakarandwa ikirarane ntihakarandijwe match ya juruna iri ku munsi wa nyayo ntanagitana rutangira ifite iyikura ku uwo munsi nyirizi umva yeme uri tugende buno muyo ah tuba ku kintu cy'uko derby goma kujya muri weekend Auguste mwe mwirebera ko ari derby eh match ya APR na Rayon Sport ni nkuko ari match ya APR na Vizio ni nkuko ari APR na Muhazi nyine icyo mvuga ni ikibazo cyabaye ko APR igiye gukina na Police imbere yo gukina na Rayon Sport harimo iminsi itatu kandi amategeko ibyo bintu arabyemera kandi siza nakina yonyine igiye poli izabiri gukina na Police n'izindi zaba zakinye harimo niyo bazakina nyine donc iyi ni juru niri hagati mu cyumweru juru ya 12
Urumva impamvu yo complaininga impamvu yo complaininga ni yi ni ngo ni isobanure tuyumve na mbere ni yemana kugira ngo ibintu wayipanze bidakurikije amategeko kandi koko amategeko ntagakurikije ngo usiye ko twakwaranjanga tukaganira nk'abantu dusanzwe twaranja buri munsi kalendari ahigeze ku uyu munsi wa 11 amategeko amaze kwicwa inshuro irenga imwe apeli kabibutse kabwira ati rero mwibuke ni gute kirana cya gatatu kiza mbere cya kabiri bikarangira n'ubundi cya gatatu kije mu mwanya wacu azo ni gute kirarane uyu munsi gisindagiwe muri jurune hagati abo jurune mukayicamo ibice bibiri bamwe bagakina muri weekend abandi bagakina mu mibyiza hagati ntabwo ikirarane gishyizwe hagati mu cyumweru match ya peri na police si ikirarane ehe ni match ya jurune isanzwe yari kuri zirindwi n'ubundi ni ukuvuga ngo dore ukuntu byagenze Rwanda Premier League board yakoranye inama n'amakipe murabyibuka kandi iyo nama APR yari ihagarariwe uwari chairman wayo yari vice chairman wa Rwanda Premier League board yego yarayirimo icyo gihe baganiraga iki baganiriragamo ko bagiye kubera ko umutoza w'ikipe y'igihugu ahamagara ikipe igatwara umwanya munini muri camp baravuga bati twebwe tuganira amakipe amwe namwe yaranabisabaga dushake ko ahantu twazajya tubona umwanya twazajya tuwaseseka jurune ariko no mu gihe umutoza w'ikipe y'igihugu yabahamagaye ikipe ikipe zafite abakinnyi benshi abakinnyi ba batarenze babiri zazajya zikina match ya championnat ibyo bintu barabyemera imyanzuro irahari abanyamuryango bose bayisinyeho ibingibi rero bakoze ni mu rwego rwo kugira ngo basaving igihe kubera yuko match ya nyuma ya fazare iri ku itariki 30 z'ukwezi kwa 12 ngo umwaka utaha match ya nyuma iri ngo ukwezi kwa mbere kuzatangirana na fazare tu usibikirane kirimo cya peri na musanze cyonyine no kuvuga ngo rero match izi match ziri muri weekend ni juru nisanzwe no zo mu byiza huko ndi kuvuga muri weekend duhere kuri ni juru ya 11 noneho mu cyumweru hagati ni juru ne 12 ni juru ya 12 muri weekend hazabamo ikirarane cyapere na reyo hari indi match zaba ntayo umva ntayo wenda ukira ngaho itima noneho icyo kwibaza ariga amateko niyo turimo aha ngaha ngo june ya 12 turakina mbere june ya 11 ngo muri kalendari ngo june ya 12 turakina mbere ya june ya 11 muri kalendari nyine bisanzwe hari akantu tumvise ngewe nshaka gusobanuriraho ngo hari uburyo fishers zizasohotse mbere ko shampiyona itangira yego nyuma kuri june nk'iyakangaye ndabyuka habayeho fishers ivuguruye ariko yagizwe mu ruhare nande n'amakipe kubera iki hari competition itari iriho ya cane yaje yitura hano mu shamba yaje nyine iza bitunguranye bituma champion ihagarara ibyo rero byatumye haba inama yahujwe zirwa Rwanda Premier League nayo kipe itima niyo yavuga mu kanya gatoya ituma karandira ivugururwa ariko ubwo bivuze iki bivuze yuko hari imikino igomba gukinwa ino y'amakipe yose cyo Rwanda ibirane cyane cyane apere ko niyo ifite ibirane byinshi Rwanda Premier League yagomba kwiyeranja nk'urwego rureberera umupira hakabaho ko imikino ushaka aho bayishyira kubera ko imikino iregeranye kandi umwanya ni mutoya nibyo byakozwe ahubwo icyo ndi kuvuga ngo wenda angle tugomba kubira bone ingi twebwe nk'abanyamakuru APRFC iri muri position yo kwanga umukino wa polisi yo kwanga gukina juni ya 12 ngo kubera ko ifite resport muri weekend none se niramuka oke tuvuge ko bayembere nubwo bayangiye uyu mukino wazajya he rose muri kibikomeye yanga mashe ikwepe umukino ngo iyo byamaze kuba umuco irayanga nyine sese umuco ntabwo kibikomeye yanga mashe ngo twumvikanye niko rigi nyine mama namaze rose muyobora rigi mwebwe noneho ubu byumvikane aho rero aho hitimana aho ngaho niho byapfiriye aho ngaho ngo legireta arategeka ntasaba icyo dukora ni kimwe amategeko twashyizeho kugira ngo dupange fixtures murayemera
yego well and good niba twapanze fixtures rero ziri mu mategeko regulator ntabwo agishi mango ntaga agishi inama the primut bwa ngo kuki mutatugishije inama rero ibyo biba byamaze gupfa kare niba barwa ni regulator ninde rwanda premier league no no ikosa rya nyuma rihari rihari ngo apanga ibintu ngakabaherereza ngo mucishe amaso oya byamaze gupfa agari ko bigenda kandi aperi ari byikomplaininga byamere ngo nimwasugishije inama devuri nyine bivuze ko umwari kubagisha inama bakabaha ibitekerezo bijyanye n'ibyabo nibyo mushaka dore ikibazo kibayeho aperi yanakoze nibyo byose kuko iyiza kubifite rutsiro muri weekend ikagira muhazi kuwa gatatu ikagira vision muri weekend nta kibazo byari ni ikina na yo kuwa gatatu igakina na police muri weekend nta complain ari ikibazo kibaye ko aperi muri weekend yiye gukina na AS Kigali kuwa gatatu igakina na police muri weekend igakina na Rayon igahita kurikizaho kiyobo ibyo rero no muri kwisi yose niko bigenda kubera ko aperi itatangiriye championat rimwe n'izindi kipe yari ni mu mikino nyafurika ni nako nazarahira bigenda ni nako nazasimba bigenda iyo championa yakinwe wowe uri mu mikino uhagarara igihugu mu mikino nyafurika iyo ugarutse ibindi kuvuga niko bigenda iyo ugarutse hari giye wisanga mu byumweru nka bitatu bikurikirana uri gukina gatatu mu cyumweru mu gihe cy'ibyumweru bitatu bikurikirana kandi niko bigomba kugenda kubera iki babagira ngo ukura bya birarano bikuremo ufate andi makipe no mugendere ukuri ritimi imwe kubera ko ari imikino myinshi yakinwe wowe udahari kuko ntandi mahitamo warufite ikibazo ntabwo ari uko izo match eshatu zikurikiranye ntabwo ari Rwanda Premier League board yabyimajinye ni nkuko Arsenal muri weekend imwe yakina na Aston Villa hagati mu cyumweru igakina na Man U muri weekend igakina na Man City igakwigizaho na Chelsea bijya bibaho hari ya ikipe nyine kurikiza bi match bitanu bikomeye niko bijya bigenda kuko izo match eshanu zikomeye hari nige nawo uzakurikiza 10 z'amakipe yoroshye bariya itimana niba munubwa kandi match ya Lyon Sport na match ya Vizio zose ni agaciro ni kamwe kuko nyina twita derby kubera ko ari abari vare ariko ni match zifite agaciro kamwe kuko nta match ifite amanota 5 ngo indi igira 3 urabakanye zo na itimana hano ibintu bigoraniye ni hamwe amategeko apanga ibirarane iyo to kuri byarapfuye babikubwiye gatatu ko ryafuye ni inshuro ya gatatu bwa ko ryafuye ntibanashobora kuza Rwanda Premier League barabirida babifite abataramu b'abahanga uyu munsi bari indani muri communication ntibashobora kukubwira ngo ese itegeko ryazanye match ya Rayon Sport na Muhazi na ape na police mu mibyizi mu matika agenga karandiriye ese marari 5 ryanditse hagati cyane muri weekend already itegeko riranga match z'ibirarane ryo ryarishwe reka tuvuga ko turi kwiyaranja ariko se aperi ugeza ku complaining buri kantu kose gakorewe ha kipe nini turi kuvanga amategeko yarapfuye ese ugeza ku complaining buri kintu cyose kigukorewe ari ikintu mari kwibaza nyine niba utari gusaza koko baricara muri biro arakimihurura nyine umunyine nice chairman ni bande bari kugira inama ufata nyine nkino wari wayanditse umva wowe uri shwa ari baro y'umupira y'abanya mupira kuko nibyo yanditse cyaje tukavuga ngo ikipe ya PFC nayo nibyo ndabonga umwana muri se kumva yuko nyine ewa ntago turi bukine turananiwe imyaka imisi ariko rero yereka magire oya reka magire na bigeza hano ikipe ya PFC ntibayita club giant koko ni club giant n'uko kubihakana mu Rwanda ifite ibikombe byinshi APR akomeye niyo kipe ya mbere mu Rwanda ikomeye iyo mvuze gukomera mbavuga kugira ubuyobozi bwubakitse kugira institution nyine ni ngo gutanyeganyega ikintu cy'ambere ni institution nta nabwo akomera amazi neza kugira ikipe ihemba amafaranga menshi kugira ikipe ikoresha budget nini kuri recruitment donc ni ikipe ifite ibintu byinshi cyane izindi kipe zo mu Rwanda zidafite bivuze iki rero niba koko ari club giant inama nabagira ni mwicare mutegure neza izi match kandi mufite ubushobozi bwo kuba mwazitegura mu kazi kino mukanazitsinda ibindi ntago bibaho ibindi ngo Rwanda Premier League board ngo yapanze ngo imikino y'ibirarane itakugishije inama ahabwe kugisha inama ibindi byo byarapfuye reka kuko stati yayo ntabwo harimo ingingo ivuga kwizagisha inama abanyamuryango
yo wenda bakora inama abanyamuryango bagatanga ibitekerezo bakagira imyanzuro irahari kandi irasinye ibi bintu byose biri kuba babyemeranyijeho barabizi keretse wenda niba ubuyobozi buriho ubu ngubu ubuyobozi buriho ubu ngubu bwitandukanyije ijana ku ijana n'iby'ubuyobozi buriho bwasinye cyangwa se bwemeye kimwe nk'abandi banyamuryango oya akora continuity nta ntabwo akora ngo yewe inama nagira APR ifite ubushobozi ijana ku ijana rwo gutegura match ya Sigali bakayitsinda ejo yo gutegura match ya Police kwa gatatu bakayitsinda yo gutegura match ya Rayon Sports Derby bakayitsinda icyo ni uko niko kugaragaza kuko kuri ikipe y'ubukombe wanayitsinda ukiga wanayitsindwa ukiga nta hari umuntu nyandikiye anga ngo ni gute ngo ikipe habwe iminsi ibiri yo gutegura derby ngo ntigahabwe irindwi oya gute se yese hagati mu cyumweru se sijurune APR izana na Rayon Sports izakina Rayon Sports ifite muhazi nk'uko na Sigali izakina oya hari harimo jurune ya penalty gusa ntabwo jurune ari muri weekend ya penalty bayizanye mu mibyizi abandi bazakomeza muri weekend bisanzwe n'ukuri ngo oya no APR na Rayon Sports izakina ku wa gatandatu jurune bari kuzakina ku munsi wa 11 bayizanye mu kimwe ruhagati ngo Rayon Sports cyane muhazi apeje na police abandi bose zagasuye na zane zindi zizakomeza jurune yawe nkuko yabisanzwe iri muri weekend nabo naranjoma nyine tukirimo ariko muri aranjoma nk'abanyamuryango tuziko dufite ligi irimo crise icyo dufata dukora cyambere ni ugufashanya kugira ngo ligi igende neza APR akantu kakoba mwicara rwose oya ntibakagize ubwoba uwo muntu rero none se uguhaye message ashobora atazi ko harimo jurune ariko jurune ya 12 harimo match ya APR na police hakamo Rayon Sports na muhazi yego niyo irakinwa ku itariki enye ku itariki ayo makipe yombi arakina ku itariki none jurune ikomeze kuwa gatanu nyine ikomeze nkuko byari bisanzwe usigize match bakuyemo kugira ngo derby izemo kuwa gatandatu nako kantu nyine abantu batavanga ngo jurune ya 12 yose yazanywe mu mibyizi iyo wenda APR iza gukina aha ngaha Rayon Sports ntikine aho wenda nari kubiquestioning ariko njyewe inama nabagira nibicare bategure izi match niba nazitsindwa nta nkuru irimo oya APR ifite ubushobozi bw'abakinnyi benshi icyo mvuga ni kimwe amakrize yose abaho kugira ngo yigishe abantu niba mutanameze neza mureke kuba ngo mwihishe mu kintu cyo gusubika imace musubika imace kuri imace mutameze neza mu exposition yose ibone ko mutameze neza niba mumeze neza nka ekipe nini mutsindiye mikino mugende irakomeye nibyo ariko ukina na imace zikomeye ni nakoma wene zaba zisigaye zaba zoroshye iyo mikino uzava muri Rayon Sports ahita yikurikizaho kuko izahita ikurikizaho undi ahasigaye na polisi ntabwo ari ibintu byo kompurenga buri kwezi uziko n'abafana ba APR bo ubwabo nabo uziko batashimishije muri kino kintu reka nta kipe ikomeye ikwepa match turimo turabyita gukwepa kubera ko ni wabireba ubona muri iyo angle wenda polisi iyo yavuze ariko ubona muri iyo angle ni ukwanga gukina match ya polisi ariko icyo nshimira Rwanda Premier League nabo ni uko urumva rero barebera inyungu z'abanyamuryango babo ntose barayihagarika hanyuma match izashyirwe ryari aho gushyirwa ntihabura oya no ariko icyo kintu cyo kwitetesha cya buri munsi kinduka impamvu garagaza n'ubutangaruka bwa kunyira kuyobora abantu ariko no kwitetesha club so kwitetesha kundi ahubwo yo wenda ni bwo buryo wenda babibonamo bakandika basaba i Kigali match ngo itegurwa ngo no kuryama ngo kuruhuka bihagije ngo nijya bitegura match ahandi match itegurwa no gukina match nyinshi nemerera sinzi umukinnyi wakinyemerera isenge nabo nyinshi bivuga ati nturwa no mu Rwanda ukuntu akuru umwitozo umwe ku munsi tano se nagiye nyine mu gitondo nimugoroba ariko hano mu Rwanda ikipe irakiriye umunsi ngo rero dutanze akaruhuko ubwo rero bwo mu Rwanda Premier League yabiteye utwatsi yeah.